ngiye nitangira kuvuza ingoma naho nagandi bana bagenda mu modoka ngiye nkasigara ariko ngiye ikintu numva nifuza nimba nanuri indege nzavuga ati Kagame Paul arasho turateganya kuzazenguruka igihugu cyose kikagira abakaraza kazi kandi bari mu rwego rwo hejuru twifuza gufatanya n'abafatanyabikorwa niba hari n'abatwumva nabo batwegera tugafatanya gufasha ababana mu rwego rwo kugira ngo babone ibikoresho bihagije izi ngoma mubona zirahenda kugira ngo ubone ingoma 12 kuko zivuzwa ari 12 buri ngoma ibifite ikivuze zigeze ku giciro kigera nko ku bihumbi hagati y'ibihumbi 800 na miliyoni Imbazi Rasheri ni Gasniatu Marchazo mfite imyaka 14 murakoze. Iyo mbona ndi kuvuza ingoma mba numva nishimye wenda gutangira abantu benshi baguca intege ngo ni ugukungura ngo kuvuza ingoma uri umukobwa ni ugukungura. Ariko natwe Paul Kagame yaduhaye ijambo twese turashoboye. Ari abakobwa ari abahungu twese tugomba kuvuza ingoma. Kuko twese turashoboye murakoze ngiye nitangira kuvuza ingoma naho nagandi bana bagenda mu modoka ngiye nkasigara ariko ngiye ikintu numva nifuza nimba nanuri indege nzavuga ati Kagame Paul arasho cyane nagiye I Kigali ahandi nyine ni ukujyana n'abana basigaye badutozanya mu mujyi nanga tugeze hari n'ahandi twagiye iyi nari kuzagerayo ariko icyo nshima cyane ni uko ababyeyi banjye aribo banjijijeho bwa mbere cyane ndabikomeje kuko abanci intege ababyeyi banjye barakomeje barankomeza nyine abanci intege abanuka ngo ndi inkunguzi ndiki narabyihanganiye ahangangeze rero nacyamagaraga kuvuza ingoma nzaguma nyivuze ikintu nababwira nibagatinye kuza kuvuza ingoma kuko ari abakobwa ari abahungu dufite imbaraga zingana twagiye ku kigero kimwe nibatinyuke baze tuvuze ingoma natwe tuzamuke tugere hejuru Hey, what are you doing?
Nyesi nkabantuye mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma akagari ka Matyazo. Aba bana bari kuvuza ingoma ni groupe yacu yabyawe na groupe ya y'ingomashya. Rero tuje duturuka mu murenge wa Ngoma mu kagari ka Matyazo. Iki kigo cyitwa groupe scolaire Matyazo. Kwa gatandatu no ku cyumweru nyuma ya saa sita, ariko hari igihe dutangirana mu gitondo ku cyumweru rimwe na rimwe. Nta mpamvu twagize iki gikorwa cyo kuvuza ingoma twagitangiye kugira ngo tuzamure impano z'abana b'abakobwa, bazigaragaze, bazizamure bakiri batoye. Murakoze. Turateganya kuzazenguruka igihugu cyose kikagira abakarazakazi kandi bari mu rwego rwo hejuru. Yego, murabizi yuko kuva kera umugore bitari byemewe ko avuza ingoma, ariko mu by'ukuri nta muntu wabitu na ni umuco niwo watubuzaga kuvuza ingoma. Ariko ubu muco warakuze,
abagore n'abakobwa tuvuza ingoma kandi turashoboye dufite imbaraga tugomba kugera no mu buhanzi umuco gakura tugatera imbere umugore n'umukobwa tukarekana imbaraga zacu turashoboye turi imbaraga z'igihugu kwa mukagashije Marie Chantal nkaba ndi umuyobozi wa groupe scolaire Matyazo mu karere ka Huye mu murenge wa Ngoma murakoze cyane mu byukuri tujya gufata uyu mwanzuro wo gufata abana b'abakobwa bakavuza ingoma hari ikibazo cy'abana batishuri ugasanga barimo baragenda noneho dushaka ikintu gishobora gutuma aba bana begerana bakagira ibyishimo bakagira ambiance hanyuma n'abana batishuri bakaza bakurikiye ambiance yo kubyina no kuvuza ingoma hanyuma ku kijyanye n'uko kuvuza ingoma atari umuco cyane w'abana b'abakobwa mu byukuri iyo witegereje ukareba aho Perezida wa Repubulika tugejeje mu gihugu cyacu nta mirimo y'abakobwa nta n'iy'abahungu imirimo yose abana bose barareshya kandi bafite imbaraga zingana nk'uko bakomeje kubivuga kandi tubibonamo umusaruro kuko hari abana bataga ishuri none ubu bakaba biga bakurikiye kuza kuvuza izi ngoma hanyuma ikindi mu bihe by'ibiruhuko wasangaga abana bagira uburara bakagira uburara babura icyo bakora twebwe rero mu biruhuko aba bana baba barimo bavuza ingoma no ku wa gatandatu no ku cyumweru bakaba barimo baravuza ingoma nta mwanya wo kujya mu biteye isoni bashobora kubona kuko tuba tubafite tubigisha umuco nyarwanda ndetse n'indangagaciro nyarwanda murakoze uburyo twifuza kubafasha twifuza gufatanya n'abafatanyabikorwa niba hari n'abatwumva nabo batwegera tugafatanya gufasha aba bana mu rwego rwo kugira ngo babone ibikoresho bihagije izi ngoma mubona zirahenda kugira ngo ubone ingoma 12 kuko zivuzwa ari 12 buri ngoma ibifite ikivuzi zigeze ku giciro kigera nko ku bihumbi hagati y'ibihumbi 800 na miliyoni kubibona rero biragoye tubonye abafatanyabikorwa badufasha ibikoresho bikaboneka aba bana bishobora kubaviramo n'umusaruro bakaba bajya ahabereye ibirori binyuranye ndetse bakishyurwa mu gihe bazaba babonye ibikoresho kandi babikora neza ibyo rero byatuma nta muntu wagira icyo ashukisha uyu mwana kuko icyo gihe amafaranga azaba yibonera mu bikorwa byiwe akora
dufite abana bagera kuri 50 ubu hari irindi tsinda ryasigaye ryizihiza uyu munsi w'umugore wo mu cyaro mu kagari aho ishuri ryacu ryubatse harimo abahungu bake ubwo turashishikariza n'abahungu kwegera abashiki babo kugira ngo bafatanye kubera ko nk'uko nabivuze nta murimo w'abakobwa bonyine nta n'umurimo w'abahungu bonyine ahubwo abahungu begere bashiki babo nabo umubare ube munini ariko impamvu hariya ndi mubare ari mutoya w'abahungu nuko twashakaga kuzamura umubare munini w'abakobwa kugira ngo nabo bitinyuke